narasebejwe none twicaze nk'ubuyobozi tubashakira igisubizo niba bishoboka wabyemera cyangwa se urinde alternative ya kabiri yo kuvuga uko twabikemura ariko niba ruko ngo tubicaze nk'umuryango tubahuze kuko nyine ntarakimbirane ntabwo dapfa uri umunyamuryango kandi uriya ni umuvandimwe wawe uko byagenda kose mama wawe yari abari b'umuga ariwe abari bana n'ubumuga ni mama wawe kuko yaba ari kose ni mama wawe cyangwa se papa wawe nawe umuryango wawe ni kimwe